Cyane. Rero wihangane, nzakoresha uko nshoboye, nzajya gusura umwana, nzabaza amakuru yo mu rugo, nzakubwira. Gusa ugire ibyiringiro bifite ubugingo, kandi abizi ko Imana yacu ariyo kwizerwa. Ariko kandi ugire gukomera, ntuzi ko Imana avuze ko izaduha kurama, ariko ngagira ibyiringiro. Yesu akugirire neza. Abakecuru bakuze. Yego mwana, Yesu azatugira neza. Mugabo murakoze, Imana ibahe umugisha, ndagusengera, Yesu akugire neza. Yego. Musengerere teta, Imana indindira umwana wanjye, uzi ukuntu yitonda kubi. Ubu nta mahoro mfite tutari kumwe. Humura kuko ari wenyine. Ndamusengera kandi ugire ibyiringiro ko iyakurokoye izarinda na teta, imufite umugambi mugari. Teta azavamo umugore mwiza, teta azakugeza ahakomeye, teta azavamo umugore wowe ushima Imana, teta azakorera Imana mu buryo bukomeye. Imana ishimwe. Teta ntongeye kumugiraho ikibazo ko teta ari mu mugambi w'Imana. Amen. Ntugire ubwoba kandi ujye umutima utuje kugira ngo utaza kujya meditation. Yesu akugirire neza. Bye. Bye mama. Yego, murakoze. Baguye n'agafegu. Urumva? Soma, numara gusoma uri bumere neza, urumva? Kandi bino byose ntabwo byongera kubyumva, ndibuza kugura agafanta ugabanye ubushake. Sibyo? Yesu mudema arimo arigira ibiki mu bandi. Mani kuza se. Zino ntuza ntabwo aba zimenyereye, si ushona se. Oya mbuye gake gake aragenda biragenda biza umuhanda. Ego bana. Uzagera uzimenyere uzinywe. Reka twinywere. Uzagera uzimenyere uzinywe n'itaburimwe byose. Riraryoha umuhanda. N'urupfu ruryoha. Riraryoha byatanga ndabeshya. Mbese dore. Umusisita ari kugushuka. Mbese we tuza amana. Ndashaka gutaha. Ndashaka gutaha. Cyangwa ashaka kujya kwiruhukira mujyane kuruhuka. Urayizinda se. Mu rugo nta mama uhari. Utuntu tubiri twonyine unyweye koko nitwo tugiye guhita tukwica. Mama ari kwa muganga kandi mabwa ariyo urwana nanga. Ngiye guhamagara shoferi azabatware, urumva? Oya nta kibazo. Umva se. Ase uwo musisita we. Mumfashe uyu musisita imani mu ntoreje. Banana mani reka umwana yinywere. Oya ntacyo dutanga aretse kwinywera. Reke yinywere. Oya ahubwo ni mumurekere. Mwafashije uwo musisita mukamutsa. Nana umva umureke yinywere. Umucorere muri mumukire hanze. Undi mwana yinywere. Kugira ngo ndebe ukuntu naturisha. Undi mwana buzuba. Akira byeri. Wanjye. Nana kandi turabipfa mwana. Tubanze tuvugane noneho. Ako nizere ko ushaka kumutunga. Ase mani wamuretse uwo musisita ubundi uramuzi. Ahagaze tapi ya dani. Twe tuba twazirayemo turi kunywa sha. Yehorere. Ako nana nawe ntukagira. Ntabwo ari byiza bino. Yarwariye muri ibi bitaro. Yarwariye hano. Ntabwo wari uzi ko arwariye aha? Ntabwo nari nzi ko ari aha. Arwariye aha murakomeza. Turakomeza. Muga mwiriwe. Mwiriweho neza. Ni karibu. Mwiriweho neza. Mukomere muga. Wa murwayi se ameze ate? Uwuhe murwayi? Uwo bita Jeannette. Oh, Jeannette wandi waje kureba ejo. Jeannette twambaye mu kindi cyumba, nkajya kumureba, urasohoka hano tukataruguye tumubona nta kibazo. Murakoze. Murakoze. Karibu. Karame. Hiriwe. Niriwe. Meze neza. Ese bakomeze. Mana ishimwe. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Mukomere. Yego. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Murakomeye se? Yego turakomeye turi gukira. Mana ishimwe. Urumva ari icyo Imana irimo gukora. Imana iri kugenda inkiza. Yego. Nshimye Imana rwose, erega Imana irabishoboye. Nabanye na Yesu Kristo hano. Ari kugenda ankiza. Mana ishimwe. Akira icara mwana we. Wakwicaye ntacyo ndahagera. Yego. Ndahagera nta kibazo. Ndabona ufite agasura keza. Amen. Ndabona usa neza. Amen. Ubonye umuhungu wanjye ko ava umusore. Namubonye. Yamaze kumenya ko wakoze agisida, arambwira ngo reka tujyane ujye kumusura. Natekereje nawe ati mama teta ukuntu muzi byanga ibikunde ntiyorohewe. Reka tumugereho rwose tumurebe. Twari dufite na gahunda yihutirwa yo twavuze ati tugombe tuzane murebe rwose. Amen. Imana ibahe umugisha. Ariko ndabona uri kumera neza. Ndi gukira. Imana hari icyo yakoze. Imana iri kunkeza. Ariko teta wanjye namubuze, umukobwa wanjye witonda nkunda. Yasigaye wenyine. Nta nubwo azi ibyambayeho. Ntabwo bazi ibyakubayeho. Oya ntabwo abizi. Nkeka ko ubu ngubu ari ahangayitse. Kandi mufite ari umwe ni ikinege. Yego disu nawe urahangayitse nyine ndabyumva. Na papa wagira yarapfuye. Nyine ndahangayitse ntabwo azi aho ndi. Ariko komera. Nakubwiye ko ejo ngira ngo twahuraga nakubwiye ko teta arinzwe. Amen. Teta ni muzima. Kandi ndabizi ko teta azamera neza. Amen. Gusa mbona teta azaba mwiza. Amen. Nubwo ahora guhangayikisha. Ko mu gihe kigiye kuzaza azaba mwiza teta. Amen. Ubu nzamushyingira mbona abuzukuru. Yego ku Mana yanjye. Ahubwo uwo mwana neza urabona ko afite umusore usa neza. Teta njya mwumva ariko ntabwo turahura. Ese asengera he? Asengera muri ADEPR. Ko atajya guterana se? Ntabwo mubona. Ntabwo njya mubona, wenda wasanga aza yakerewe. Ajya aza rimwe na rimwe yicara inyuma. Ndabona ufite umuhungu mwiza cyane. Cyane mwiza, mwiza. Amureze neza, yakuze asenga. Umwana wanjye namutuje gusenga. Ndabibona. Umusore uzi gukorera Imana. Uzi kuririmbira Imana. Umwana mwiza. Kamutume agafanta. Akira mwana, genda umuzane agafanta. Mfashe iyo Bibiliya ni hafi hano ndahita nyibona. Urakoze bitaguye. Dani, bamubonye? Nakara umusore usa neza. Ni umusore usobanutse rero. Nanjye buriya mubona nahoraga nsengera. Gusa Imana ikorera igihe. Ni ukuri. Uriya nkunda teta wawe. Ubona mbere ukazana byanezeza.